Ye, ye, ye. Ah, ah. Ubu koko ko nkubwe ndanyara hehe nyabo? Parike genereta yanjye, njya kunyara di. Uhaza ikindi kinyabiziga kikayahuranya aho ibi nzira uzuye kudahagarara. Yahagaze ko nari nkubwe bimwe biteye mu ewana. Mwana, aka kagare si umutobe se? Mwana, hariya ukara n'umuto w'umuntu yarebamo yuko yabona amayirinda. Wakanyanyura wa mugani. Ubwo tugire fasita fasita mwana. Nyiraryo se ubwo ari? Tom, singura ahari kunyara hari Tugire ahari. fasita fasita. Ay, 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 ay. Banagenze imisozi, nari nakubye neza neza. Ubu ngubu rero ni ukuvuga ngo ubu ndagereho vuba. Hano ngiye naho ni kure. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ngiye kuri Kiboko ndi kucukire koko ndagerayo epfiri ya hakiri kare. Muri icyo gihe buriya kera twapandaga igare, mbese n'ubundi nk'abasa nk'abagibye n'ubundi ari igare. Twapandaga gutya. Ngo ngwiki? Ye. Sanga igare ryanjye narisize di. Naba narijyanye kunyara mu mifuka se? Reka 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 reka. Ibi ntabwo bibaho. Mana yanjye. Ye. Mana we. Ryaba riri muri borodire. Ewe. Ewe. Si igare ryanjye rigiye. Reka reka. Ijyewe rirongezwa ariko ijyanye ntabwo ryongezwa. Wo mu rugo ndababwira ngo iki we? Ntabwo ndava hano ngiye mpaga mbonye n'igare ryanjye ngiye none we. Nimba ari n'umuhanda wagiye wa muhanda unsubiza igare ryanjye. Sha, ntabwo ndava hano unsubiza igare ryanjye ngiye natazana gushwanyaguza none. Sha, mpaka igare ryanjye ndibonye. Sha, ntabwo ndava hano nsubiza igare ryanjye. Ni gute njye mbabitse igare naza ngasanga nkaribura? Ni mwebwe mwagibye n'abandi, munsubize igare ryanjye. Ntabwo bibaho wana. Mwana we, munsubize igare ryanjye. Wa mugani, tureba ahantu turitsimba. Gira gira Turashake vuba vuba, umukino. gira gira gira. Gira tujye tujye twana. Uri kugurisha se mani? Ndi kugurisha mani ntaribi. Ese ubu mwaka ngaka uri gushaka Muri kureba n'ubukene buba bwafashe n'umuntu mani. Eh? Nyine kunyuramo mu make Uri kugurisha ntabireba. angahe se? Iyi ngiyi wenda make ni tarani. Sama Oya, inoti. mwana afata 3000. 3000 nka. Ngaho ngiraho 5 maze ubundi wijyane. Oya mwanibwira sha. Ubukene buba bwafashe n'umuntu. Nari nkwaye kuri menshi, makeya. fata amafaranga Iyi si nangahe 60. mani? Iyi ngiyi nangahe? Kano ni aka iPhone nyine kumva. Aka ngaka urankuma wenda n'igihe ibiri. Kano uri kubona. Va mwana, reka tugure. Amafaranga 70 waye. Ese mwana irafata. Mani mbwira nyine. Urama ngahe se wa kintu? Ako nyine tuvugane uru rutacu mwana. Uru nguru se. Amacyatama turuwasa. Turagwa n'umuntu. Umva se mwana. Siko mwagaswa mwabangutse mwaga. Umva se mwana. Nyuma yaho ko tubonye igare. None tubonye na phone, izi ngizi zo tuziheze. Nta n'izitubwira se, nazo ni nziza. Eh, Umuntu yabonamo n'amafaranga. Ako dore ko twanashomye mama. Mwana, tugere faster faster. Izi bro mwa Turakwishyura, nta kibazo. Ndabona runakora neza. Cyangwa Mwana. kumva mvemo n'aka gapira, maze ubundi muhite munkomamo makeya. Ako ngako se ni 40? Nasigara nambaye n'intunza wa kintu. Ako nubwo ari gashyashya karahenduka. Ako mwana, urabizi yuko nta gapira ufite ko kwambara. Bwira nyine. Kigurire mwana. Ushaka amangahe se? Kano kungaka. Njye ndigura ako gafone mwana, njye ndigura ako gafone. Akira nabi. Mwana, njye aka ndakagura mwana, nawe Nyine umupira. munyishyura. Ushaka ngahe se byose byose hamwe? Nka miliyoni 30 mwana. Yewe data we, ayo miliyoni 30. Ayo mafaranga yose uzatwo. Ah, ibisambo biranyibye none biranankubize we, munabare, munabare. Ibisambo bigize kunyiba none birinze no kunkubita, bitumye nzana n'imihango. Ni ntwara we se nicara ute? Hariya amase wabanyereke sokoto yoyo n'impyiko ntahita nzikuramo zose, nkahita nzimaramo. Ariko se ubu bincitse mwa bimanje akantu bise binkuramo n'imihango itangiye kuza n'imihango, nanjye uzi ko mbize mba umugore uze kuri kuzineta ubaye iki wakinuye mama? Bana we. Eh? Ubwo ndi kubona zuri kuri rubaye. Jya ubyihorera mwana, jya ubyihorera. Manza hari umuntu ufite ikintu cyitwa azajya asiga ku muhanda ngo agiye kunyara, manza hari azajya yemera yinyarire mu mapantaro. Nawe se bagusiramuye nta kinyasha? Akumiro muhuye nakoshe ni nk'akimbwa yahuye nako ku musozi wa Nyirabutabaro. Sha nimbe nawe banyweyemo urwo agashya sha. Gira uti nge bantwaye miliyoni 30 zose, ibintu biguze bifite agaciro ka miliyoni 30. Weho uracyateta sha, ntabwo uzi umuntu aba bamukoreye weho uranganya. Ibaze ko mu rugo naremeye ndavuga ati aho kugira ngo mumpe ikibanza mukigurishe munyigurire igare, none abamesa barakijya bati. Iryo gare ryawe riguza angahe? Mana we. Riguza angahe? Tuntu we, ni agahinda sha, ni agahinda. Iryo gare ryawe riguza angahe, ndi kukubaza njyewe? Nariguze 80,000 sha, none abamesa barajyanye. None wewe uri kuza undataye amarira yawe hejuru y'ibihumbi miliyoni zanjye 30, none urimo unshinyikaho n'ibyo by'inyuma byawe. Ako gaswere uri kamanze nkubwiye, ibaze kuba naremeye ubu mu rugo nta kindi kintu nzabaza nkababwira ati mungurire igare, ikibanza wenda muzakingime, none bararijyanye sha, hejuru y'ingari nari ngiye kunyara sha. Izo nkari zawe zo zigufitiye inyungu mwa, wari ugiye kwisayidira abantu kubera we nese man. Sha weho ubu nta n'umuti twanywa kugira ngo dufate nk'ibyo bisambo Ahubwo se man- cyangwa se tubitere? Oya, nkaba ari abamesa, umuntu aba agiye muri Kongo mana akabirogesha. Muri Kongo nta burozi buriyo burenze nk'ubwo muri Uganda wakina. Ubuganda uzi ukuntu burenze wowe? Ahubwo bari abaswera mana. Nyine ngo gahunda y'ukuntu tugiye kubigenza. Ihe. Umva nyine. Meri wawe se afite phone? Cyane, arayifite. Sogokuru nanjye arayifite. Ukuntu tugiye kubigenza, ca hano nanjye nca ngaha. Kumva? Eh. Tuzahura ikindi gihe nk'ubwa Bro. Akonda afata yaba ari agasaza cyangwa ari agakecuru nda. Bro, nkubwire. Mitamvuna. Ndaje nze nkwereke, ndica umuntu ngewe buretse bakiboneye amatuza yawe. Rero ariko barahita batinya. Mva bro. Mva nyine. Undabura ugera hariya epfo uhura nabyo, icyo urafata uko nyine. Akonde ndakavuna ngenda. Bro, nakubona turahura nari kajya hararuguru murana ko yaba ari agakecuru yaba ari agasaza nyenyera, n'ubundi imyenda nta kintu nari, n'ubundi ngiye nica umuntu. Sawa, nari mwana. Mwari bi bro.